Hi, amazina yanjye nitwa Mushimimana Jean-Pierre. 2016 nari umunyeshuri nigaga ninjoro ngakora kumanywa kugira ngo mbashe kubona amafaranga yo kwishyura ishuri. Nahembwaga 170 by'amanyarwanda cyangwa se amadorari 75 ku kwezi. Nari mfite inzozi ariko mu byukuri iyo nageragezaga kureba ejo hazaza nabonaga nta kizere gihari. Kubw'amahirwe naje guhura n'umugabo wanyeretse business uyu munsi mu myaka 4 imaze guhindura ubuzima bwanjye birenze uko nigeze gutekereza. Uyu munsi nda ambassador w'iyi company ku rwego rw'isi ndetse naciye agahigo ko kubigeraho ku myaka mike muri Afrika yose. Uyu munsi ndi umunyamuryango wa club y'abamiliyoneri b'iyi company ku rwego rw'isi ndetse nkaba ndi mu bantu 500 binjije amafaranga menshi muri company muri 2019 ku rwego rw'isi. Your business nta yindi niyo bita economy driver system. Economy driver system ni ndo ikeneye. Umuntu ikeneye ni umuntu ufite inzozi zagutse, umuntu ufite intego zagutse, wifuza ibirenze bisanzwe mu buzima. Ese wifuza kugira inzu nziza, kugira amafaranga menshi kuri bank, gutembera, kugira imodoka nziza, kugira umwanya uhagije wo kwishimana n'umuryango n'inshuti. Inkuru nziza ngufitiye nuko birashoboka. Inkuru mbi ngufitiye nuko ubushakashatsi bwerekana ko 95% by'abantu batuye isi, yaba muri Afrika, yaba muri Amerika, yaba mu Burayi, yaba muri Aziya, bagera mu zabukuru bameze nk'uyu mugabo mureba, baragiye bizengurukaho, batageze kuri time freedom, ubwigenge bw'igihe, batageze kuri financial freedom, ubwigenge bw'amafaranga. Ese ikibitera ni iki? Umwanditsi w'ibitabo ndetse n'umuherwe wo muri Amerika bita Robert Kiyosaki yanditse igitabo bita Cash Flow Quadrant. Ahasobanuramo itandukaniro riri kubagera kuri financial freedom na time freedom ndetse na 95% batabasha kubigeraho. Yavuze inzira enye zibonekamo amafaranga. Iya mbere gukorera umushahara, iya kabiri kugira business isanzwe iciriritse. Aho yabishyize mu gice kimwe ibumoso nk'uko mubireba hano. Iburyo ahashyira ibice bibiri, uwo bita business owner ufite systeme, munyani magambo ufite abakozi benshi bamukorera, ndetse n'uwo bita investor umushoramari ufite amafaranga menshi amukorera. Avuga yuko 95% by'abantu batuye isi bari mu gice cy'ibumoso, 5% by'abantu batuye isi bari mu gice cy'iburyo. Igitandukanya ni iki? Nuko abari bumoso bafite icyo bita linear income, cyangwa se aho winjiza amafaranga mu gihe wakoze gusa, utakoze ntayo winjiza. Abari mu gice cy'iburyo bafite icyo bita residual income, aho uba ufite systeme ikwinjiriza amafaranga mu gihe wakoze no mu gihe utakoze. Inkuru nziza ngufite uyu munsi nuko economy driver system igwa amahirwe yo kuba mu gice cy'iburyo, aho ubasha kubaka systeme ikwinjiriza amafaranga wakoze cyangwa se utakoze bitewe na systeme ubatse. Iyi systeme yatangijwe n'abagabo batatu mureba, ikaba imaze imyaka 14, bivuze ngo ntago ikiri mu igeragezwa. Uyu munsi company iri mu bihugu 25 ku migabane itandukanye, ndetse dufite abafatanyabikorwa bakomeye cyane ku isi, Nature's Way yo muri Amerika, DSM yo mu Burayi na Weida yo muri Amerika. Dufite ibicuruzwa kandi, dufite products nyinshi zitandukanye, harimo izifasha ku buzima, kwirinda no kwivura indwara, izifasha kugabanya ibiro, izifasha kwitaho ku mubiri, izifasha abana bato. Gusa muri video ntago turi bwibande kuzijyanye kubijyanye na product. Waguhaye ino video yagufasha gusobanukirwa ibijyanye na product akoresheje indi video cyangwa se ubundi busobanuro. Ahubwo tujye kwibanda kubijyanye na business. Ese ni gute business yahinduye ubuzima bwanjye mu myaka 4 gusa yahindura ubuzima bwawe cyane? Icya mbere bisaba ni uko umunyamuryango y'ikampani. Ku munyamuryango hari ibyiciro bitandukanye. Icyiciro cya mbere ni ukwagura umugabane umwe. Konti imwe igura 228,000 izana n'ikarito yuzuye product zifite agaciro k'amafaranga yawe. Mu yandi magambo, ku munyamuryango ni ubuntu, ni uko usabwa kugura iyi global package irimo zino produit. Icyiciro cya kabiri ni ukwashora konti eshatu zigura 684,000, aho uhabwamo amakarito atatu arimo produit zifite agaciro k'amafaranga yawe. Icyiciro cya gatatu aricyo cyiza cyane kurushaho, ni konti zirindwi zigura 1,596,000, aho uhabwa amakarito arindwi ya produit, ndetse ukinjiza amafaranga ku by'inshuro zirindwi ayo umuntu ashoye
konte imwe. Izi produits uhabwa ntago utegetswe kuzigurisha. Ushatse wazikoresha, ushatse wazigurisha, uzikoresha icyo ushaka. Hari inzira umunani zitandukanye zo gukora amafaranga muri economy driver system. Inzira ya mbere ku bantu bakunda gucuruza hanje. Nuko muri izi product harimo amahirwe kwinjiza amafaranga menshi cyane. Kubera iki buri produit yose uguze uri umunyamuryango ugabanyirizwa 25%. Urugero dufite produit kwa C247. Iyo uguze utari umunyamuryango uyigura ku 28%. Nyamara umunyamuryango ayigura ku 21%. Bivuze ngo umunyamuryango agabanyirizwa 2,700 by'amanyarwanda. Si gusa buri produit yose dufite uhabwa igabanyirizwa rya 25%. Uburyo bwa kabiri. Company iravuga ngo usanzwe urangira abantu salon nziza, iduka ryiza baguramo imyenda, ishuri ryiza bajyanamo abana kwiga, ivuriro ryiza, nyamara ntugire ishimwe ubikuramo. Kampani irakubwira ngo nugira abantu urangira, inshuti zawe urangira iyi sisteme ihindura ubuzima bwa benshi, uzabishimirwa. Urugero ufite inshuti ebyiri, uwo bita Anita n'uwo bita Bruno. Urabatumiye ubahaye video nk'iyi cyangwa se bitabiri indi presentation isobanura iyi business. Bakunze business bayigiyemo. Kampani kugena ishimwe ry'20% kuri buri muntu. Kubera ko ari we watumye bamenya amakuru. Dufite umwihariko kuko uzasanga izindi companies zikora business muri sisteme. Igihe cyose uhagaritse kugira umuntu mushya uha amakuru, kwinjiza kwawe birahagarara. Ariko muri kampani guha abantu babiri amakuru birahagije, ukubaka sisteme izakwinjiriza amafaranga wabo hari waba udahari. Mu gihe ugize umuntu wa gatatu ubwira, cyangwa se wa kane, cyangwa se wa gatanu, kuko ntago utegetswe babiri bonyine, ushobora kubarenza ku bushake bwawe. Kampani irakubwira ngo reba ba bantu babiri wahaye amakuru mbere, ba bandi bashya bajye munsi yabo. Mu yandi magambo, fashe ba bandi wahaye amakuru mbere. Bivuze ngo muri iyi sisteme, muri iyi kampani, ni teamwork, ni ubufatanye. Uburyo bwa gatatu ari ryo banga ry'amafaranga menshi muri business, ari ryo banga ryahinduye ubuzima bwanjye mu gihe gito cyane, nuko kampani irakubwira ngo tuzajya tuguha matching bonus cyangwa se amafaranga y'inyongera mu gihe cyose ufite umuntu ibumoso bwa sisteme yawe n'iburyo bwa sisteme yawe. Ni ukuvanga urugero, wahaye Anita makuru na Bruno wamaze kubona by'40,000, ariko kampani yakubwira ngo ntagarayo gusa, turakongera 37,000. Bivuze ngo guha makuru Anita na Bruno bitumye winjiza 77,000 by'amanyarwanda. Ba bantu babiri nabo birumvikana binjiye muri sisteme kuko bakunze sisteme, nabo baragira inshuti ebyiri bayimenyesha, nabo buri wese abone 77,000 by'amanyarwanda. Sisteme igaruke ivuge ngo wibuke ko wungutse abantu babiri bashyi bumoso n'abandi bantu babiri bashyi buryo baturutse kuri Anita na Bruno, kandi igihe cyose ufite umuntu ibumoso n'iburyo ubone 37,000. Bivuze ngo hano uzabone 74,000 by'amanyarwanda. Iyi sisteme irashimishije cyane kuko irakomeza buri wese akeneye kugira inshuti ebyiri aha amakuru. Bivuze ngo igihe cyose ufite umuntu n'iburyo ubone 37,000. Cuti yanjye, nagira ngo utekereze, ibaze umunsi nyuma y'amezi atandatu se, nyuma y'umwaka se, ufite abantu 100, abantu 500 se, abantu 1,000 se muri sisteme yawe. Ibaze amafaranga uzamaze kwinjiza. Ibyo ni 37,000 uburyo ni umaso 37,000. Inkuru nziza, nta limite y'abantu wagira muri sisteme yawe, kandi nta gihe utegetswe cy'abantu ugomba kuba wazanye mu gihe runaka. Bivuze ngo business ikora ku muvuduko ushaka, mu gihe ushaka. Ni nayo mpamvu no business ntago izabangamira akazi kawe, ntago izabangamira business yawe. Nimba uri umunyeshuri, ntago izabangamira amasomo yawe. Nimba uri umushomeri, aya ni amahirwe akomeye cyane ubonye. Mu gihe watangije konti eshatu, winjiza amafaranga akubye inshuro eshatu ari anakweretse kuri konti imwe. Umwihariko wa mbere, umunsi winjiyeho uhita winjiza amafaranga nta kintu urakora. Nyamara twabonye kuri konti imwe utangira kwinjiza amafaranga ari uko hari abantu babiri wahaye amakuru. Ariko kuri konti eshatu uhita ubona 77,000 uwo munsi kubera ko watangije konti eshatu. Noneho buri konti izajya yinjiza amafaranga ku giti cyayo nk'uko mubireba. Igihe cyose sisteme ifite ibumoso iburyo ubona 37,000, kandi buri konti igahembwa 37,000 ku giti cyayo. Bivuze ngo iyo ufite konti eshatu winjiza kubye inshuro eshatu. Ni nk'uko wavuga ko umuntu ufite amaduka atatu yinjiza kubye umuntu ufite iduka rimwe. Konti zirindwi aribwo buryo bwiza cyane kurushaho. Umunsi winjiye uhita winjiza 35,000 by'amanyarwanda uwo munsi wishyuye. Ikindi, buri konti yawe ikagihembwa ku giti cyayo. Bivuze ngo winjiza akubye inshuro zirindwi ayo umuntu watangije konti imwe. Ngiye kukwereka
probability cyangwa se ibishoboka mu mwaka umwe mu gihe byibuza mu kwezi kwa mbere wahaye amakuru abantu babiri bakinjira muri business nabo buri wese agaha amakuru abantu babiri bakinjira muri business bivuze ngo tubaze ya nyungu 37 urabona mu kwezi kwa mbere ubonye babiri winjiza 37 mu kwa kabiri babandi babiri buri wese amakuru babiri ubona 74 mu kwa gatatu babandi bane amakuru babiri b'umunane ubona 148 umwaka uzajya kurangira groupe yawe maze kugera ku 8 by'abantu umaze kwinjiza 1,83,731 by'amanyarwanda ariko uyu ntago ari umushahara wo kumunyamuryango ngo mu mwaka umwe uhembwa 1,83,000 aho ya ni urugero nkweretse mu gihe byibuza buri wese buri kwezi agira abantu babiri aha makuru bivuze ngo nuko ari birenze ibi uzabona arenza ya nuko ari biri munsi uzabona ari munsi ese tuvuge ko ukoze gake cyane kurushaho ubonye kimwe cy'10 miliyoni 8 mu mwaka ese ubuzima bwahinduka bingana iki ubonye kimwe cya 20 miliyoni 4 mu mwaka ese ubuzima bwahinduka bingana iki ndamye nashidikanya ku buzima bwahinduka konte 3 ni miliyoni 150 konte 7 miliyoni 580,086 dufite uburyo bwa kane ubwo bitayo ni level ubu ntago ndi butindeho cyane bitewe nuko nashaka ino video iba ndende aho ubona amafaranga y'inyongera kuri buri product iguzwe n'umuntu uri munsi yawe dufite uburyo bwa gatano bita unip pay plan aho ubona amafaranga y'inyongera kuri buri muntu winjiye ndetse na buri product iguzwe munsi yawe dufite uburyo bwa gatandatu aho ukugenda ugira groupe uko groupe igenda yaguka ugenda uhabwa amagrade ndetse ukabihemberwa ndi amafaranga y'inyongera dufite n'uburyo bwa karindwi ugeze kuri rank ya global ambassador nkiyongezeho wongerwa ndi amafaranga menshi no mu gihe wagize abandi ba global ambassador ufasha kugera kuri urwo rwego ndetse ikindi kinyongera nuko tugira amahirwe yo gutsindira ingendo z'ubuntu hirya no hino ku isi ndetse twiteguye gufatanya nawe twiteguye kugufasha twiteguye kuguhugura kugira ngo nawe ubuzima bwawe bashe guhinduka wakoze cyane gukurikirana ino video fata umwanzuro wo gutangira business uyu munsi dufatanye muri urugendo rw'iterambere ndetse no kurandura ubukene